natanze amabwiriza ko mu kwezi kwa karindwi interahamwe zigomba kuba ziri mu makomini yose. Nahamagaye abakozi bacu ba mu maprefegitura ngo bazabivugane n'abaprezida ba MRND mu maprefegitura. Dufite uburyo tuzabafasha. Ndashaka kandi ntagomba kuvuga hano ku buryo mu kwezi kwa karindwi interahamwe zizaba ziri hose. Amwe mu mashyaka yarwanyaga Habyarimana kubera gushyira imbere inyungu z'amoko yacitsemo ibice. Ubwo nibwo havutse ikiswe Hutu Power yashyiraga imbere inyungu z'abahutu. Umva ibyo Karamira Frodouard wari vice perezida wa MDR yavuze. Twavuze neza ibyo mugomba kwirinda. Muzirinde kurwanya undi muhutu. Twaratewe. Ntitugomba kwitera natwe. Dukumira umwanzu ushaka kutwambura ubutegetsi. Hutu Power, MRND Power, CDR Power, MDR Power, Interahamwe Power, JDR Power, abahutu bose turi Power. Bagosora wari umuyobozi w'ibiro bya Ministre w'ingabo yavuze ko agiye gutegura imperuka. Umusaruro wavuye muri politike n'ibitekerezo by'aba bayobozi ni Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mu Rwanda igahitana abarenga miliyoni. Kambanda Jean wari ministre w'intebe wa guverinoma y'isi y'abatabazi niwe watangije igikorwa cyo guha abaturage imbunda zakoreshejwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Intambara turwana ni iyanyu mwese kuko mwabonye abantu bakuye mu byabo. Ntabwo baje inkotanyi zishaka ubutegetsi gusa, namwe zirabashaka. Zirashaka kubamarira ku icumu kuko aho zigenda zizenguruka hose mu Mutara, mu Bugesera, Ikibungo, muri Gitarama, mubona ko abaturage bagenda bahunga, abadahuze zikabica. Mugomba no kumenya kwirwanaho. Niyo twasabye ko abaturage batozwe ibya gisirikare bagashirika ubwoba, bakubita isasu n'ubundi. Imbunda ntikomeze kuba iy'umusirikare gusa ngo nuyibona ukuko umutima ugire ngo irirashisha. Ntabwo imbunda ari umusirikare gusa, umuntu wese ashobora kugira imbunda ye. Barasa nawe ukabarasa kuba ufite iyawe, nanjye mba nyifite buri gihe ngiye. Gutinya none se ziriya nsoresore z'Abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki? Babarusha ibigango? Babarusha imbaraga se? Babarusha ubwenge se? Icyo barusha nuko babarusha imbunda bakarasa baraso ubwo ukagira ubwoba. Nawe yifate uyige, nta buhanga buhanditse bubamo. Narasa nawe umurasa kugeza kuko tubarusha ubwinshi tuzabatsinde, kandi ndemeza ko tuzabatsinda byanze bikunze. Niyo mpamvu nk'uko mwabyumvise twakomeje kubizeza ko intwaro z'abaturage zizaza, ubu zatangiye kuboneka. Ejo iza mbere zaraje, ndumva atari ibanga. Izaje ejo tuzaziha bari abitoje bari kumwe ku rugamba hamwe n'ingabo. Nitubonaho nkiyaduhe n'abaturage kugira ngo batangire bitoze, ariko noneho iz'abaturage zo ziri mu nzira. Niyo mpamvu nemeza ko muri ya minsi nababwiye tuzaba twatsinze kuko icyo baturushaga si izo mbunda. Ubwo natwe tuzifite rero, kandi nkaba narabonye twarashize ubwoba, ntibahagarare duhangane. Tubahaye iminsi gusa icumi yonyine, twirinze kugira dutanga amatariki kuko twasangaga tudafite ibikoresho, tudafite n'ubushobozi. Ariko noneho twiyemeje gutanga amatariki kugira ngo nabo bumve ko tudashobora gukomeza kwirukanka. Njye numva kuri radiyo bavuga ngo nzakomeza ngakaraga ngo ngenda najya ngumva mbeje ko noneho nzasubira i Kigali nkahangana nabo ndi i Kigali. Ntaho nzongera kujya ahandi hatari i Kigali. Naho sindi kubwabo Theodore wari perezida wa leta y'isi y'abatabazi yakanguriye abahutu bari bataritabira gukora Jenoside guhita bayitangira. Umenya harimo utarumvise amabwiriza twatanze cyangwa se mwarayumvise mwanga kuyashyira mu bikorwa. Bantibindeba abadashaka kurangiza inshingano zabo, abashaka kurebera mu gihe abandi bakora, abashinzwe kubadukiza bagire vuba.
kugira ngo abafite ku mutima ubushake bwo gukora batangira akazi. Bavandimwe, nagira ngo amagambo tuyahinira, kandi nagira ngo mbibutse kujya musobanukirwa neza ibyo tubabwira n'impamvu tuba tubivuga gutya. Nimuve mu rwenya n'imikino ahubwo mutangira akazi.